Muraho neza amazina ni Ishimwe Theodette haba mbahaye ikaze kuri channel yacu ariyo Paintbox TV. Murakaza neza uyu munsi twabateguriye ibiganiro byiza cyane akarusho noneho ku bantu bashaka kwiteza imbere. Ese wifuza kugira inzu nziza, kugira amafaranga menshi kuri bank, gutembera, kugira imodoka nziza, kugira umwanya uhagije wo kwishimana n'umuryango n'inshuti? Inkuru nziza ngufitiye nuko birashoboka. Ese waba wifuza amahirwe ya guhindura ubuzima, kwiteza imbere ndetse n'ibindi byose byakubyarira inyungu mu buzima? Tugufitiye business nziza. No business ntago izabangamira akazi kawe, ntago izabangamira business yawe. Nimba uri umunyeshuri ntago izabangamira amasomo yawe, nimba uri umushomeri aya ni amahirwe akomeye cyane ubonye. Muze gucikwa rero n'iki kiganiro. Aho turi burebere hamwe uko wakorana na business ya Economy Driver company ifite project nziza cyane na ukabasha kwiteza imbere. Turarebera hamwe uko wabikora ndetse turareba n'ubuhamya bw'abakoranye na company ya Economy Driver bakabasha kwiteza imbere. Murakoze cyane, ntimuze gucikwa. Muraho, amazina yanjye ni Ishimwe Theodette, ndi umunyarwandakazi. Nishimiye kubagezaho uburyo ushobora gukoreshamo winjiza amafaranga wibereye mu rugo wawe cyangwa aho baba uri hose. Ese waba nta kazi ufite cyangwa utekereza kuri ejo hawe hazaza ukumva waguteye impungenge? Twakoroheje rero, ushobora kwinjiza amafaranga wibereye mu rugo wawe ndetse ukanasavinga, bityo ugategura umuryango wawe ndetse n'amasaziro yawe. Ese uri kwibaza ngo wabikora gute? Hi, amazina yanjye nitwa Mushimiyimana Jean-Pierre. 2016 nari umunyeshuri, nigaga nijoro ngakora ku manywa kugira ngo mbashe kubona amafaranga yo kwishyura ishuri. Nahembwaga 70,000 by'amanyarwanda cyangwa se amadolari 75 ku kwezi. Nari mfite inzozi, ariko mu by'ukuri iyo nageragezaga kureba ejo hazaza nabonaga nta cyizere gihari. Kubw'amahirwe naje guhura n'umugabo wanyeretse business uyu munsi mu myaka 4 imaze guhindura ubuzima bwanjye birenze uko nigeze gutekereza. Uyu munsi ndambasader w'i company ku rwego rw'isi ndetse naciye agahigo ko kubigeraho ku myaka mike muri Afrika yose. Uyu munsi ndi umunyamuryango wa club y'abamiliyoneri b'i company ku rwego rw'isi ndetse nkaba ndi mu bantu 500 binjije amafaranga menshi muri company muri 2019 ku rwego rw'isi. Iyo business nta yindi niyo bita Economy Driver System. Economy Driver System ni nduyi ikeneye. Umuntu ikeneye ni umuntu ufite inzozi zagutse, umuntu ufite intego zagutse, wifuza ibirenze bisanzwe mu buzima. Ese wifuza kugira inzu nziza, kugira amafaranga menshi kuri bank, gutembera, kugira imodoka nziza, kugira umwanya uhagije wo kwishimana n'umuryango n'inshuti? Inkuru nziza ngufitiye nuko birashoboka. Inkuru mbi ngufitiye nuko ubushakashatsi bwerekana ko 95% by'abantu batuye isi, yaba muri Afrika, yaba muri Amerika, yaba mu Burayi, yaba muri Aziya, bagera mu zabukuru bameze nk'uyu mugabo mureba, baragiye bizengurukaho, batageze kuri time freedom, ubwigenge bw'igihe, batageze kuri financial freedom, ubwigenge bw'amafaranga. Ese iki bitera n'iki? Umwanditsi w'ibitabo ndetse n'umuherwe wo muri Amerika bita Robert Kiyosaki yanditse igitabo bita Cash Flow Quadrant. Ahasobanuramo itandukaniro riri kubagera kuri financial freedom na time freedom ndetse na 95% batabasha kubigeraho. Yavuze inzira enye zibonekamo amafaranga. Iya mbere gukorera umushahara, iya kabiri kugira business isanzwe iciriritse. Aho yabishyize mu gice kimwe ibumoso nk'uko mubireba hano. Iburyo ahashyira ibice bibiri, uwo bita business owner ufite systeme, mu yandi magambo ufite abakozi benshi bamukorera, ndetse n'uwo bita investor umushoramari ufite amafaranga menshi amukorera. Avuga yuko 95% by'abantu batuye isi bari mu gice cy'ibumoso, 5% by'abantu batuye isi bari mu gice cy'iburyo.
Igitandukanya niki? Nuko abari bumoso bafite icyo bita linear income cyangwa se aho winjiza amafaranga mu gihe wakoze gusa utakoze ntayo winjiza. Abari mu gice cy'iburyo bafite icyo bita residual income aho ubu ufite systeme ikwinjiriza amafaranga mu gihe wakoze no mu gihe utakoze. Inkuru nziza ngufite uyu munsi nuko economy driver system igwa amahirwe yo kuba mu gice cy'iburyo aho ubasha kubaka systeme ikwinjiriza amafaranga wakoze cyangwa se utakoze bitewe na systeme wubatse. Iyi systeme yatangijwe n'abagabo batatu mureba ikaba imaze imyaka 14 bivuze ngo ntago ikiri mu igeragezwa. Uyu munsi company iri mu bihugu 25 ku migabane itandukanye ndetse dufite abafatanyabikorwa bakomeye cyane ku isi Nature's Way yo muri Amerika, DSM yo mu Burayi na Weather yo muri Amerika. Dufite ibicuruzwa kandi dufite products nyinshi zitandukanye harimo izifasha ku buzima kwirinda no kwivura indwara, izifasha kugabanya ibiro, izifasha kwitaho ku mubiri, izifasha abana bato. Gusa muri video ntago turi bwibande kuzijyanye kubijyanye na product ahubwo tujye kwibanda kubijyanye na business. Ese ni gute business yahinduye ubuzima bwanjye mu myaka ine gusa yahindura ubuzima bwawe cyane? Icya mbere bisaba ni uko umunyamuryango y'icompany. Ku munyamuryango hari byiciro bitandukanye. Icyiciro cya mbere ni ukwagura umugabane umwe. Konti imwe igurumbi 228 izana n'ikarito yuzuye product zifite agaciro k'amafaranga yawe. Mu yandi magambo, ku munyamuryango n'ubuntu ni uko usabwa kugura iyi global package irimo zino produit. Icyiciro cya kabiri ni ukwashora konti eshatu zigurumbi 684 aho uhabwamo amakarito atatu arimo produit zifite agaciro k'amafaranga yawe. Icyiciro cya gatatu aricyo cyiza cyane kurushaho ni konti zirindwi zigura miliyoni 1,596 aho uhabwa amakarito arindwi ya produit ndetse ukinjiza amafaranga ku byinshuro zirindwi ayo umuntu washoye konti imwe. Izi produit uhabwa ntabwo utegetswe kuzigurisha. Ushatse wazikoresha, ushatse wazigurisha, uzikoresha icyo ushaka. Hari inzira umunani zitandukanye zo gukora amafaranga muri economy driver system. Inzira ya mbere ku bantu bakunda gucuruza hanjye. Nuko muri izi product harimo amahirwe yo kwinjiza amafaranga menshi cyane. Kubera iki? Buri produit yose uguze uri umunyamuryango ugabanyirizwa 25%. Urugero dufite produit yitwa C247. Iyo uyiguze utari umunyamuryango uyigura ku 28%. Nyamara umunyamuryango ayigura ku 21%. Bivuze ngo umunyamuryango agabanyirizwa 2,700 by'amanyarwanda. Si gusa buri produit yose dufite uhabwa igabanyirizwa rya 25%. Uburyo bwa kabiri. Kampani iravuga ngo usanzwe urangira abantu salon nziza, iduka ryiza baguramo imyenda, ishuri ryiza bajyanamo abana kwiga, ivuriro ryiza, nyamara ntugire ishimwe ubikuramo. Kampani irakubwira ngo nugira abantu urangira, inshuti zawe urangira, iyi sisteme ihindura ubuzima bwa benshi uzabishimirwa. Urugero ufite inshuti ebyiri uwo bita Anita n'uwo bita Bruno. Urabatumiye ubahaye video nk'iyingiyi cyangwa se bitabiriye indi presentation isobanura iyi business. Bakunze business bayigiyemo. Kampani kugena ishimwe ry'2,200 kuri buri muntu kubera ko ari we watumye bamenya amakuru. Dufite umwihariko kuko uzasanga izindi kampani zikora business muri sisteme igihe cyose uhagaritse kugira umuntu mushya uha amakuru kwinjiza kwawe birahagarara. Ariko muri kampani guha abantu babiri amakuru birahagije ukubaka sisteme izakwinjiriza amafaranga wabo hari waba udahari. Mu gihe ugize umuntu wa gatatu ubwira cyangwa se wa kane cyangwa se wa gatanu kuko ntago utegetswe babiri bonyine ushobora kubarenza ku bushake bwawe. Kampani irakubwira ngo reba ba bantu babiri wahaye amakuru mbere ba bandi bashya bajye munsi yabo. Mu yandi magambo fashe ba bandi wahaye amakuru mbere. Bivuze ngo muri iyi sisteme muri kampani ni teamwork n'ubufatanye. Uburyo bwa gatatu ari ryo banga ry'amafaranga menshi muri business, ari ryo banga ryahinduye ubuzima bwanjye mu gihe gito cyane, nuko kampani irakubwira ngo tuzajya tuguha matching bonus cyangwa se amafaranga y'inyongera mu gihe cyose ufite umuntu ibumoso bwa sisteme yawe n'iburyo bwa sisteme yawe. Ni ukuvuga ngo urugero wahaye Anita makuru na Bruno wamaze kubona by'40,000 ariko kampani yakubwira ngo ntagarayo gusa turakongera 37,000. Bivuze ngo guha makuru Anita na Bruno bitumye winjiza 77,000 by'amanyarwanda.
babantu babiri nabo birumvikana binjiye muri systeme kuko bakunze systeme nabo baragira inshuti ebyiri bayimenyesha nabo buri wese abone 77 by'amanyarwanda systeme igaruke ivuge ngo wibuke ko wungutse abantu babiri bashyi bumoso n'abandi bantu babiri bashyi buryo baturutse kuri Anita na Bruno kandi igihe cyose ufite umuntu bumoso n'iburyo ubone 37 bivuze ngo hano uzabone 74 by'amanyarwanda iyi systeme irashimishije cyane kuko irakomeza buri wese akeneye kugira inshuti ebyiri aha amakuru bivuze ngo igihe cyose ufite umuntu n'iburyo ubone 37 cuti yanjye nagira ngo utekereze ibaza umunsi nyuma y'amezi atandatu se nyuma y'umwaka se ufite abantu 100 abantu 500 se abantu 1000 se muri systeme yawe ibaze amafaranga uzamaze kwinjiza ibyo ni 37 uburyo ni mu maso 37 inkuru nziza nta limite y'abantu wagira muri systeme yawe kandi nta gihutegetswe cy'abantu ugomba kuba wazanye mu gihe runaka bivuze ngo business ikora ku muvuduko ushaka mu gihe ushaka ni nayo mpamvu no business ntago izabangamira akazi kawe ntago izabangamira business yawe nimba umunyeshuri ntago izabangamira amasomo yawe nimba umushomeri aya ni amahirwe akomeye cyane ubonye mu gihe watangije konti eshatu winjiza amafaranga kubye inshuro eshatu ari anakweretse kuri konti imwe umwihariko wa mbere umunsi winjiyeho uhita winjiza amafaranga nta kintu urakora nyamara twabanye kuri konti imwe utangira kwinjiza amafaranga ariko hari abantu babiri wahaye amakuru ariko kuri konti eshatu uhita ubona 77 umunsi kubera ko watangije konti eshatu noneho buri konti izagenjiza amafaranga ku giti cyayo nkuko mubireba igihe cyose sisteme ifite ibumoso iburyo ubona 37 kandi buri konti igahembwa 37 ku giti cyayo bivuze ngo iyo ufite konti eshatu winjiza kubye inshuro eshatu ni nkuko wavuga ko umuntu ufite amaduka atatu yinjiza kubye umuntu ufite iduka rimwe konti zirindwi aribwo buryo bwiza cyane kurushaho umunsi winjiye uhita winjiza 1,305 by'amanyarwanda uwo munsi wishyuye ikindi buri konti yawe ikagihembwa ku giti cyayo bivuze ngo winjiza akubye inshuro zirindwi ayo umuntu watangije konti imwe ngiye kukwereka probability cyangwa se ibishoboka mu mwaka umwe mu gihe byibuza mu kwezi kwa mbere wahaye amakuru abantu babiri bakinjira muri business nabo buri wese agaha amakuru abantu babiri bakinjira muri business bivuze ngo tubaze ya nyungu 37 urabona mu kwezi kwa mbere ubonye babiri winjiza 37 mu kwa kabiri babandi babiri buri wese aha amakuru babiri ubona 74 mu kwa gatatu babandi bane aha amakuru babiri ubona 8 ubona 148 umwaka uzajya kurangira groupe yawe maze kugera ku 8 by'abantu umaze kwinjiza 1,083,731 by'amanyarwanda ariko uyu ntago ari umushahara wo kumunyamuryango ngo mu mwaka umwe uhembwa 1,083,000 aho ya ni urugero nkweretse mu gihe byibuza buri wese buri kwezi agira abantu babiri aha makuru bivuze ngo nuko ari birenze ibi uzabona arenza ya nuko ari biri munsi uzabona ari munsi ese tuvuge ko ukoze gake cyane kurushaho ubonye kimwe cya 10 miliyoni 8 mu mwaka ese ubuzima bwahinduka bingana iki ubonye kimwe cya 20 miliyoni 4 mu mwaka ese ubuzima bwahinduka bingana iki ndamye nashidikanya ku buzima bwahinduka konti eshatu ni miliyoni 50 konti zirindwi miliyoni 586 dufite uburyo bwa kane ubwo bita uni level ubu ntago ndi butindeho cyane bitewe nuko nashaka ino video iba ndende aho ubona amafaranga y'inyongera kuri buri product iguzwe n'umuntu uri munsi yawe dufite uburyo bwa gatanu bita uni pay plan aho ubona amafaranga y'inyongera kuri buri muntu winjiye ndetse na buri product iguzwe munsi yawe dufite uburyo bwa gatandatu aho uko ugenda ugira groupe uko groupe igenda yaguka ugenda uhabwa amagrade ndetse ukabihemberwa andi mafaranga y'inyongera dufite n'uburyo bwa karindwi iyo ugeze kuri rank ya global ambassador nk'iyongezeho wongerwa andi mafaranga menshi no mu gihe wagize abandi ba global ambassador ufasha kugera ku rugo rwego ndetse ikindi kinyongera nuko tugira amahirwe yo gutsindira ingendo z'ubuntu hirya no hino ku isi ndetse twiteguye gufatanya nawe twiteguye kugufasha twiteguye kuguhugura kugira ngo nawe ubuzima bwawe bashe guhinduka wakoze cyane gukurikirana ino video fata umwanzuro wo gutangira business uyu munsi dufatanye muri urugendo rw'iterambere ndetse no kurandura ubukene